none se we ni mwiza urumva ntago ari umugore wanjye se ni umugore wawe wese ni umugore wande wande nyine bande Medisa ntabwo uzi ko abura amasafari aba yaderivarinze se ubona acuruza umunyu cyangwa isukari none se abo babi avuga bari muri Mr Rwanda ugira ngo baramukubita idolari ntarimerereho sha ndetse bagahita hanashyuwe mwanya kubera ko ngo hahiye kuba Miss benshi urumva nubwo hahiye ariko byibura yari yaragerageje gutegura projet nziza ibyo byabaye bya ruswa y'igitsina ntago ari byiza pe ntago ari byiza ko nahabanye n'umuco wacu ariko nanone buri abo baby nawe yubonye umuhungu bamwe bahanyerera bakuvuga ngo cyakora wabanje ukajyana ukankona sibyo ukabwira ati ngaho ugende gutegura Miss Rwanda nagina gahitegura nta kibazo ikosa yakoze nyirimo gusa Oh yes, reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko amahoro nta kibazo gimeze tese. Tunye ni introduction yanjye ni Big Town TV indi ya RBN yo sandi kumwe na Kibro kuri kamera, ndi kumwe na kamera tugiye kwiganira kamera biracamo? Sha biracamo kabisa. Fresh ntari bi n'amahoro. Wana kira cyangwe kizuminga sha abantu bakirere. Nabanze yerekana no mutimba wanye nyene naguriye muri Mozambique. Ariko Mozambique serese ryari man. Narindi ejo bundi tu. Kamera twika kabisa ariko biracamo ntari ni fresh nta kibazo. Sha biracamo dore ibintu byabaye byiza. Ikindi gihe bikaba bibi. Ariko twe duhora ni byiza kubera ko abantu batwikundira. Ndi kare inkoko ziri kwikaraga mu kirahure kuri yaniciye muri car free zone mitamubone yawe ko. Ziranga kaziyere uzanakindire mwene se shangu yizana umuntu abanza bishinga amajanja y'ibara hanashye iranga ko tuzahirya bane tuzahirya dushaka no kwirya nta nibirenze uzi umuntu nabakwiye gushita umuntu akumbuye gushitagura asha nawe rwose bifashe mu mufuka byagenze bite bro nabonye ariho igipfuko na n'ubuntu urakira nkajya harimo amafaranga ntagaruka kubera ko ntarakira nta muntu ugikora akaboko mu mufuka harimo inoti uziko ariko na Mr Rwanda nzi kuzajya abona tegereza ndayo imyaka igira nabi nakabaye ngiye urimo rahana hari umunenge wageze kwandika commentaire nayo icyo kiganiro cyawe niba ari umuntu wari kubajije imyaka arabanga igihe nziye kamaro ariko ubwo nawe tugenda kungana kuko uya niba nzi akabanza kera bivuze ngo nawe ni wacere ko byagenda ikintu kimbaza nuko abantu bavuga gutyo bo bakavuga ngo bafite 18 cyangwa 22 kandi akavuga ngo yarakuze kera akavuga ngo yaranze kera akavuga ngo nabyirutse mureba ngana kuri ukibaza icyo gihe icyo kera we ubwo ni wavuba ariko se gukora ntacyo bitwaye rega nyine ngiye kintu abantu bamora ngo yumva nyine ngiye ngo nambaye nk'abantu b'abapeti bakiri bato cyane ya 20 18 22 n'amagara yanjye n'iki akagira nyine abantu banyibeshyaho tu ngo ko nimereye ibyo se nabizira ahubwo nakabishimiye Imana ikaba ndi baby face apart bimwe bya Joshua abeshya ngo ni baby face ameze nk'umuntu batwitse Nanga wakiregege reka wakiregege meze neza se meze fresh ntari nishinya y'umukara kabisa urayibona ariko nayibonye kabisa uko nareba na nuko yaguseka ngo nyibone nuko yaguseka ngo nyibone nuko nta nyinyirimo nta nyinyirimo reka nkweme agapfukamunwa kugira ngo tagira ngo wenda hari icyo nagukinze kumutiza inyinya oya keta yinijije keta bihore reka nkweme agapfukamunwa kugira ngo utagira ngo ndi kukubeshya ukanga guseka meze fresh uri umugore wa Kamaro oya ntabwo ndi umugore wa Kamaro mbasanze ahangaha rero mu ruhe rwego ngende umudije uri umudije DJ Gigi man chano ye turi Musanze ejo bundi tuve mu gitaramo cya Kenisoro Ebana yari yashumitse bari bashyize ku mutuku bose ni wa DJ hari ahantu ni wakoze ra Silent Disco arana ba Patcop bari Ona Patcop nawe ari gupromotinga hari ahantu naho habereye anniversaire no twamukoreye surprise tumumenaho amazi ubundi tunga amayege ndoro ziravuga zihendikene twanywereye hari ngo natanye nk'amakesi 8 mu nda Patcop avuye mu bamisi yaje mu DJ Patcop ntago ari umu DJ ahubwo we ni umu event organizer nanyuze ngagiye kujya ana managing aba DJ kazi oya event yari yateguye niyo nguye nawe yari gucuranga Gigi bimeze fresh ariko nta kibazo winjiye ku mu DJ ryari man njye natangiye kubyiga muri lockdown yaguma mu rugo ya mbere nibwo nabyize
nangira akazi guma mu rugo irangiye nyine tubara dufunguye akazi gatangiye. Wewe uratangira akazi kari wari ufite kari gahagaze uravuga ati mpimbi akandi kazi nazagwa mu oya akandi kazi nari mfite kuko urumva nari nkiri umunyeshuri nyine ishuri irangiye mitangira kwiga gucuranga. Yego watangiye kubyiga se ziranya na Kamaro hoya Kamaro nawe ni umufana naze Kamaro ko amushinja imico mibi ubwo nibyo nta mico ngira urumva ahubwo ariko buri muntu abona umuntu muri image nawe arimo tu kuko uramutse uri umuntu mwiza ntabwo ushobora kumenya abantu babi kubatandukanya n'abeza buri muntu wese wumva ari mwiza tu ariko niba umuntu akubonamo haduyi ni ukuvuga ngo nawe ubwo ku giti cyaba yifitemo haduyi bwinshi muri we so ni ukuvuga ngo niba umuntu agushinja imico mibi ni ukuvuga ngo nyine impano ziramenyana iyo mico nyine nawe ayifite even you niba ubona mugenzi wawe ukamubonamo ikibi ni ukuvuga ngo nawe nukuri ikibi ariko umubonamo ikintu cyiza ni ukubera ko nawe uri ikintu cyiza muri wowe so ntabwo ari ibintu ugomba gutindaho cyane burya umuntu abona imico nawe ubwe yifitemo muri we abona eremazi nyine abona erema nawe afite ubwe muri we ejo nandi kubona uriya nandi kubona hari umukecuru wavuze ati iyo ugeze i Kigali abakobwa babo bose ubona ari inzobe niyo mpamvu basigaye batwisha mukagira ngo sha cyari muto nawe yaracecuye sha ariko ejo ndi perezida yaravuze ati sha ibyo bintu byo kwikaraga mwikoroga wagira ngo ni amata batuzaniye duhe impinja kandi muzanye ibyo bintu babiciye noneho barajya he kabisa oya biriya se oya kubica ni ibintu byumvikana kuko n'ubundi umunyarwanda wa kera cyangwa umunyarwandakazi yabaga ari naturel ni ukubona muri ino minsi ariko nanone nitwabarenganya hari igihe usanga bikojeje nk'i Bugande sibyo cyangwa muri Kongo akabona abazahirwa wenda baramurusha inzo bakavuga ati nanjye ngomba gusa nabo ntekereza ko bikoze kubera ko ari fashion nyine wabonye wakopiye nk'ahandi hantu byaba ari byiza ariko ubikoze mu buryo kugira ngo ubashe kwa attracting abantu ugende witukuze urumva mu maso yawe habe ubinyinira umukobwa w'inzobe ushobora kubushamaje abantu bakoreye bagutiye niba uri muri club agatara kakakumurika uhite nyine buriya ituma nk'abantu iyo byaba ari ubuswa tu Shadiba aragira uti Mr Rwanda yacu abasore nta basore bagiyemo ni babi nawe uragira uti imyaka yaransize sinari kujyayo ubundi si ujyayo Shadiba ntari kuko na mwiyondorerwamo y'ababi barimo none se ni mwiza wose uhamagaye abakobwa beza umugore ariko wenda akiri umukobwa yari umwiza nta mugore ni umukobwa w'u Rwanda urumva ntabwo ari umugore wanjye se ni umugore wawe wese ni umugore wande wande nyine bande Medisare ubuse Medisare atuye muri Nigeria cyangwa za Dubai ntabwo uzi ko abura amasafari aba yaderivarinze se ubona acuruza umunyu cyangwa isukari ariko uzi ko uri umusazi ndetse gutamarenga n'ibintu wese wagiye Mozambique kugira uti ngiye Mozambique se banagiye kwiga gukunda abandi bakomedian babayeho n'abakinnyi ba filime cyangwa abafotographe njye ni umufotographe pro urumva rero nta kuntu nta traveling ngo njye ahantu nkuko najya kujya kwicarara kuri za nomani zirane gashyira akaguru mu mazi nkigirira gutya sibyo avuga ati nanjye ndabona ko ari gushya cyangwa se nagiye no kumedita Zanzibar nagiye gufata akayaga ndikorera ibidukikije byaho ibyo se icyo bitwaye ariko Shadiba baba ya deliverance twabyibagiwe man n'ubundi banamugane abo basore avuga bari bagiyemo abeza kuki batinyemo akabyara none se abo babi avuga bari muri Mr Rwanda ugira ngo baramukubita $1 ntarinyerereho sha ndetse bagahita hanashyuwa mwanya $1 se yagiye kuri mazu reka DJ Driza amufashe sister none se rukona nyine uzabishobora byakwanga byakunda bizashoboka byakanga byakunda bizashoboka dufite ba DJ Brian dufite ba DJ La dufite ba Bisoso kuki na DJ Gigi ndahari na DJ Gigi i Kigali hari ama restaurant ngahe shani menshi kabisa bose zose ni Camellia oya none se bose nibacuruza baracuruza ariko nibacuruza kimwe nibyo nshaka kuvuganya muri sector yose uzajyamo ukabona muyihuriyemo muri benshi yageza mikoro hino nagufatiramo muri benshi nibwo muzacuruza mwese kubera ko buri muntu wese acuruza ye uri kubyumva kandi ikindi wowe utekereza ko ushaka gufungura shop hano ukaba ufite umwihariko wawe ariko nta bandi bantu bakwegereye babakonkira bawe ugatekereza ko ari gucuruza iyo mubaye benshi mwegeranye nibwo muhamagara abantu benshi baza kugira gute kubashopingira uyu nguyu ejo bundi niba ari umu DJ Gigi niba nuze DJ Brian azaba ari Bangkok muri nuze muri Thailand
uyu nguyu wenda azaba asigaye acuranga nawe muronamo mu gitaramo kizaba gihari cyangwa se muri Canal Olympia urumva undi mu DJ Cyusa nawe azaba ari ahandi urazaba ari ahandi ntabwo turagira aba DJ b'abakobwa barenga 20 hano mu Rwanda ubu dufite 4 cyangwa 5 ahubwo dukeneye nk'abakobwa 200 b'aba DJ bakabasha no attracting abari abatipe bandi ba entertaining muri za Uganda na Burundi na za Congo na za Tanzania bakajya baza hano bakaza kureba mu DJ wanga wambaye neza cyangwa se uzi kudije uzi kuvanga imiziki neza y'indirimbo muri Prayer Fresh bakamujyana hari akamuha n'ikiraka ndetse nagobona ko abantu bagenda ze bakagarukana makebo bro cyane uyu nawe niyigiriye icyizere nkuko nabonye n'ubundi ari kubigerageza bigakunda nawe azagenda agira izina ejo bundi urumva ubu banatangiye kubibyaza umusaruro iyo byamutunga ndetse byatunga n'umuryango we abanyamakuru mukunda guca abantu intege wa mu Caritas we Ige Kamaro ubwo n'umwe usa bro atanyamakuru uzabishobora azabishobora Gigi ntago byabyoshye ku mukobwa na cyane uzatangira guhura nazo ejo ukaze tubona abamana baba misi bivugwa ko baba misi kubera ko babanje kugira ibindi batanga byerekeranye naho ngaho we nta chance ujye uhura nazo nk'umukobwa nyine zerekeye ibyo bintu bivugwa tuzana muri za Prince Kid challenge ntago zabura ariko nyine to umuntu abagomba kubicamo nk'umuntu uzi icyo ashaka nta wari wakubwira ko mugomba kugira akantu mukora kugira ngo mukomeze ntago babura ariko nyine abahakanira cyangwa se cyangwa ukabyemera agashya si ugutwika byose ni ukuvuga kuri wowe umuntu akubwiye uti tubanze turya akantu kugira ngo nkwere akazi ubisemo nta bibi utanabisemo nta n'ikibazo ubu se yaba memba nkangahe twumve niba byavamo wenda ari nk'icyaka kigiye kugwa miliyoni ku masaha nk'abiri turumva hatashya ntiwatwika ukibanukira ikiraka kikarangira buriya haranahiye nuko utabizi ntiwabivuze ntabwo harashya ariko hashobora kuba harahiye atagiye mu biraka ariko namubazaga akazi naho nyuma y'akazi ubu se yabageze hari atarashya nyereka ngwize ukuri nubwo wenda muri no minsi ari umuntu uri gutrendinga ari Prince Kid kubera ko ngo hahiye kuba minsi benshi urumva nubwo hahiye ariko byibura yari yaragerageje gutegura projet nziza kabisa okay wenda ku gice kimwe cyangwa se ku gisate kimwe iyo human traffic cyangwa se icyo bita ibyo byabaye bya ruswa y'igitsina ntago ari byiza pe ntago ari byiza ko nahabanye n'umuco wacu ariko nanone buriya abo baby nawe yububonye umuhungu bamwe bahanyerera bakugize umuntu utegura Miss Rwanda bafungirwa muri Canada ahubwo mu Rwanda ntibabyemerewe ntago njye nategura Miss Rwanda nategura Miss Rwanda gute se kandi Prince Kid yari atubereye iri buryo ntago abonye ibintu byamubayeho bakuvuga ngo cyakora wabanje ukajyana ukankona sibyo ukabwira ati ngaho njye gutegura Miss Rwanda ntago nagahitegura nta kibazo ariko ngitegure Miss Rwanda abantu babanza bakagukona yanye nyitegure shaka ukurikije ukuntu niyizi urumva babanje ukajyana ukankona urumva mara kunkona kamwe ati ngaho njye nitegure Miss Rwanda akuze dufite abakobwa bizamani akugira ba Megan ntago ugira bari abakobwa banuze harahiye Prince Kid atatwika suga ariko asenge imbagare ikosa yakoze nyirimo gusa ni promesse yabahaga urumva zishingiye kuri titre yiwe gusa iyo nikosa rikomeye cyane niyo mpamvu byahindutse ruswa y'igitsina urumva ariko ubundi yaza kuza kubikora gutyo n'ama promise abahaye atanabasubiriramo ngo abahamagare ngo ababwire ngo ni muzashye kubera ko ibi nibi ninza bibagezaho hari kujya hashya urumva kandi hagashya n'ivumbi rigatumuka urumva nta n'ikibazo kibayeho nawe akazabirambamo mane sinzi tu ntabwo nzi ukuntu nabisobanura reka najyaga nkwizera mu bantu badangira nkuru nari nzi yuko mu bantu nyishakiraho ushobora kuba uwa mbere nimba arahetse ubupaparazi nimba hari ifoto ufite ukaba ukibitse byaranyobeye njyewe ntabwo ngipaparaza cyane ahubwo nsigaye ndi umuzibuzi wa ncwi urumva twe tuzibura ncwi ukaduha umupeno tukawupenengeza nuko kuntu twimereye nta manarize menshi urumva life urumva ni street urumva life ni ukuba open to breaking the silence ugatobora ukavuga kandi ukavuga ikintu ubona ko gifite message kuri society kabisa bakoreye n'ubucukumbuzi ariko bya mukora mu mwacukumbuye ibitekerezo byanyu bwite ukubwira ngo gukora ubucukumbuzi niyo kosa rya mbere uzabukoze mu buzima bwawe wewe ntago waje ku isi kugira ngo ugaragarize abantu kuri serious bro ugomba kuba utari serious kandi ukabaho neza uko nuba uri serious
uzajya utera intambwe indi yisubiza inyuma man umuntu uba atari serious abaho afite freedom kurusha umuntu uri serious ya ntago naje ku isi kuba serious musirika ngomba kuba serious ngomba kuba ntari serious man ntari serious tu kandi nkabaho neza none se ubona mbayeho nabi YouTube no irinjiza amafaranga ntabwo bayeho nabi cyane nushobora gutegura event abantu batari serious bose bakayizamo man amafaranga akinjira ku muryango nshobora gutegura event abantu batari serious ntabwo nkeneye ayo analysis yose nayiki kora ibintu nta analize urebe ko bitagenda ikintu bageze kubeshya abanyarwanda ukabona baracyitaye barakirebye kandi ari uko utabiseriye ni iki deshire party ntabwo wayibonye none se gute ntugura kwambara event ifite dress code yo kwambara imyenda icitse ukabona abantu baraje buzuye amatike agashira ubwo si ibyo bintu babiri serious ko barabasazi none n'abasese bagira amafaranga bakabona insurance ntabwo abasazi ahubwo abantu batari serious nibo benshi ako wenda ntabwo mubereka ko muri iki muri kumwe nabo twifatanye twese turi abantu babe serious muri ibintu dukora mu DJ nabo arabyura batari serious ku buryo wabwira ngo nakaba uyu ni serious wose DJ Brian wona ari serious oya ntabwo muri serious muzagira ikintu ugera no guha umustar azareba nk'abantu b'abastar abantu ba trending nyine abantu bafite amazina mu bihugu bitandukanye biba bisaba kuba uri umuntu ufite ubusazi bwinshi uretse King James yatamu Close bafite ubusazi none se uracyababona ubusaba muri serious ukavura ntabwo muri serious ngo uvura ahubwo washinga ivuriro ukajya bakontorera kuri machine ireba yinjiye wakuvura nayo ufite aho uhurira n'ubusazi kuririmba ntabwo bambwira ngo wabaye umuhanzi utari umusazi buriya art yose ibamo ikintu bita ubusazi urumva ko ntabwo wajya imbere y'abantu ngo usimbuke wambaye pocket urumva wambaye ibibandana mu mutwe ufite dread ngura kurongora ngose n'ubwo umusazi hano ubwo busazi bukagutunga uzuko urebye abantu benshi batari serious ari abantu bayeho neza cyane kurusha abantu bari serious nabikubwiye aba bose bari kuri serious none se wowe uri serious njyewe mo gake nta kintu bizakumarira nakugira inama yo kutaba serious mu buzima bwawe okay ariko nanjye cyakwa mbigishije ukuri ndi serious inyuma y'amarido ariko imbere y'amarido ntago ndi serious aha nibyo nakubwiraga ahubwo nshakira abantu benshi babe serious dukore deal maze twibereho neza okay nanjye ndaza musha cyo cy'abadeshe ariko cyo sinakiza nongera kugitegura ntacyo nzitabira nyine uzareka kukizamo umubare w'abantu benshi duhuje bakizemo abo duhuje bazaza bro gige naza kwiyareka marataza kwiyarira gutya gusa kaza kudatuma utanga message kabisa ku banyarwanda badukurikira akakanya reka twiganirire kabisa uko ubu DJ hagana wabutangiriye he DJ nabutangiriye Igisenyi Rubavu still na n'ubu ngubu ni huri na n'ubu ngubu ariko nta contrat mfitanye nabo ahantu hose mbonye akazi mbonye ikiraka ndaza igihe cyose wanyenerera ndahari imbogamizi zigihari niziye ufite ibikoresho nka DJ Gigi cyangwa nyine ugenda hari wabisanze hariya bigenda ibikoresho byo ndabifite byose ndabifite nta zindi mbogamizi imbogamizi ni ukubura akazi aka kazi gahari amafaranga akaboneka nta yindi mbogamizi yego tu watanga nimero yawe hanga abantu bashaka akazi cyangwa tuzihorere ku Instagram witwa Gigi Gilene Gilene yego okay nta kibazo kabisa baguflowing bajye bagwa nakazi ni maze akazi kahise ko kudira cyangwa ko gushya oya ko gudije none se harubwo akazi kagushya yare agise no kwatwika ko nibyo ndize twatwika si nyine neze umufungo bawujyanye byagenze ndisagege wabumva wowe kuri wowe ni ukeneye ikintu ukifuza ukakibona ukaryamana n'umuntu kujya kiguhe namakosa mvara namakosa ubundi ikintu ndashoboye kwihigira ngo ukibone ujye ukireka ariko n'ikindi kintu abantu batazi kuryamana urumva as condition sibyo kavuga ngo uriya muntu afite ibi nibi ngiye hari ikintu kimwe navuga ngewe niba hari umusore waterese umukobwa akamuteretesha amafaranga akurikije titre yiwe akamurongora noneho hakazamo ibijyanye na human traffic sibyo
uwo mukobwa wabyemeye n'uwo muhungu bose njye nabahana ndi igihugu nka kuriya Prince Kid yabikoze urumva akarongora bari abakobwa urumva uri kubivuga nk'uwamubonye neza nese si cyari kiri bose bamufungiye ko yahawe amasakaramentu cyangwa ari akurikiranwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina none igitsina cyiki oya ashobora kubisaba ntabigere igitsina cyiki igitsina gore cyangwa igitsina gabo igitsina gore none si uri guhakana iki no kuvuga ngo ngewe ntago nahana umuntu sibyo kuko ngewe nareba n'imyaka y'ubukure niko byumva ni opinion yanjye nareba imyaka y'ubukure ese uyu nguyu wagiye gukora iki kintu urumva akagikora yuje imyaka y'ubukure yabonaga agikeneye cyangwa ntabwo yari agikeneye uyu wamushutse akakimwereka yakeretse uruhinja urumva nyine uba wumva ko wenda mu bijyanye n'igihugu cyangwa se n'umuco nyarwanda hari amakosa aba yabaye nyine iyo umuntu abasha kugira ngo akwatarakitinge kugira ngo akoresheje titire yiwe noneho umuhe ruswa y'igitsina aba ari bibi pe ariko nanone ushyize mu nyurabwenge bari abakobwa nabo mani ntabwo baba babikoze neza tu ntabwo baba babikoze neza ese ubundi nta bakopi baba bagira baba bafite none se kuko atakora poroje urumva nziza akabaho neza atagiye gutanga ruswa y'igitsina kugira ngo akunde agere ku byo ashaka neza uwo ufite sheri wawe akagenda akazana imodoka hari ikibazo uburyo bwose yabibonamo hari ribi uyu nguyu se mani ayizanye nta kibazo ntabizi ko yagiye guhashye nta kibazo ariko yagiye hakabanza hagashya nabimenya ntabwo nabikunda ntabwo nabikunda ni ukuvuga ngo umugore wawe aramutse asambaniye amafaranga akayazana ukamenya neza ko yayakuye aho ngaho wapi wahita umukebera umva nkubwiza ukuri ari amafaranga menshi ntabwo namukebera ariko ari makeya namukebera amenshi ubwo ni nkangahe Kamaro nyine ari amafaranga mbona ahagije ushobora gukoramo na poroje nziza urumva ikaba yanatanga n'umusanzu nko ku gihugu cyawe cyangwa se no muri famiye yawe buri muntu wese akaba yabaho neza ntaribi ariko agiye akajya gusambanyira 200 najya nyanywera kwa nyanja ngataha ntayamaze aha ngaha bari fo byatari cyangwa 500 wapi gigi ubyumva kimwe na Kamaro yego yego ubonye naho abantu hari amafaranga ya danje ubona ari icyo arihundire ku buzima bwanyu famiye yawe nawe iki n'ibiki urakakubwira ati ngwino dutsuke nkwereze uzundi byagenda byagenda butemewe mu muco nyarwanda mu muco nyarwanda habamo gusaba no gukwa ukarongora imiryango igaterana ibyo bitubaza kubera ko dusigaye tumeze nk'abazayirwa ndetse n'abakongomani n'abagande byose bifatanyije urumva ariko ubundi ntabwo byari byemewe kugira ngo umuntu agende yicuruze cyangwa se kugira ngo umuntu abe yakoresha umubiri wiwe mu buryo bwo gushaka imibereho wabwo wakoresha ubwonko hanyuma umubiri ugakora practice Nambwe kama bongeye kukubaza iki kiganiro twagikoze uri seri cyangwa ari inseri mana nje ndagikoze ndi inseri ntabwo nakora ikiganiro uri serious nese ko naje kuba serious ku isi se narushani bomba gereranya nk'abantu bari mu Rwanda nk'abatura Rwanda uri abantu barimo bari serious ko nari benshi ngewe ntiyongereyemo nanjye nkagira public y'abantu babeseriye ntabwo twatwika Neba ukuntu uri guseka waramutse ukoresheje umuntu uri serious kiganiro ntabwo waseka gutya nibyo buriya kuko nyina ugiye wasetse ukabona abantu bayagaye amakomenti ni 100 ngahe buri munsi turagira views 60 100 kuzamuka bitekereza ko ari kubera iki kuko tutari serious turamutse turi serious ntago video wayi wayishyira ku YouTube ngo uploading abantu bayirebe ese waba wicaye wambaye karavate wanegirije umuntu ariko kubwira ukabanza kumanyura leta gutya wizamura gutya mane wapi kabisa twebwe turi abasazi nese mu buzima busanzwe uretse ibiganiro byawe iyo ugiye kuri YouTube ureba ibiganiro n'ubundi by'abantu batari inseriye nkabo batari seriye nkabo none se urumva nareba iby'abandi nareba iby'abandi mu by'ukuri none se nkora na inspiration naho ngaho twigira none se unajya kureba ikiganiro se unariva ucyandera nta n'uwonze nta n'umuntu uri seriye nzi ni ibiganiro nka 3 ujye ureba by'abandi bantu 3 ujye ureba ukabirangira ese nareba ikiganiro cya Kadafi nkakirengaho ubu naca ku kiganiro cya Dede Brian nkakirengaho ubu nareba ikiganiro cya Sky 2 nkakirengaho iyo tubugikira ubwo nawe ngiye kureba icyanditse uzafata ku mavuta ndacyo najye gukira fata ku mavuta ubu namurengaho nese ubwo naba ndi kujyahe ngomba kureba ibiganiro by'abantu batari seri nibyo biba bisekeje nibyo bituma umuntu aruhuka mu mutwe impamvu tuba free
ni ukubera ko twirirwa twapanitse turi gushaka imibereho ariko ku mugoroba umuntu avuye mu kazi rega niyo mpamvu ubona tugira views nyinshi ba bantu bari serious birirwa mu kazi nimugoroba iyo batashye kubera stress z'akazi urumva nanuze n'imyenda y'amabanki n'ibiki byose aruhukira kuri Kamaro na Skype kuri Wabagayi TV agakora subscribe akareba bya biganiro byacu bya street turi kuzibura ncwi urumva turi kwimatatura bakaduha umupeno tukawupenengeza hari ikindi wese kunshika bro wese kunshika hari akantu nanaje kugurisha hano ku iposta ariko umuti ugiye kumfatira amafaranga amaze umwanya agiye kugira ngo mubu tsaragata nagagitse Incaragata amaze umwanya agiye yaragiye kuyafata hari ngume mu kiganiro mu kanya nabo mbabure urumva unze gutana amaguru usogaza kurya nose Kamaro ubwagwa akazi nk'abantu nyine nko muri bank tu waba wambaye watebeje akaravati wagakora ikintu ntiwagakora ntago nagakora ntago nagakora ngiye se najya gukora muri banki njya gukora miki kerekana mbona ngiye gutereta igifungo uko ngiye cyambere cyo nazabona amafaranga ubangwe sinarari icupa kandi abantu muri banki ntago bagicupa buri munsi urumva ikindi n'amafaranga bakorera abana bahungu bambaye amakaravati ba mu mabanki ugasanga natwe tuyakorera ndetse tunayabarusha none se niba ngiye shobora kuba ndya gacumi kanje ka buri munsi nicaye hararuguru kwa Gatunguru ubu burusheti buri imbere yanjye ndetse aho hasi hari n'ikiyeri hari inkurubindi utekereza ko ibyo bintu wabikora buri munsi ku kwezi ubukoresha ariko numva abantu benshi bavuga inkurubindi ntago ndamenye yari inkurubindi ni inzoga iriko nyine ikorerwa muri Bralirwa cyangwa muri Skol kugira ngo nizira za mawete mujya guhanuza ejo mu gitondo mukabara yo kwishyura amazu ngo mushaka kwemeza abantu ubu ngubu nzareka kunywa primus ayo sogokuruza banyweye ngiye kumanyuza cya NS utabeshye sogokuruza banyweye primus mu bantu bakera none se hakoze ko babyibagiye umaze imyaka ingana gute umva sha uzi ko utabizi maze nabanyagukuru wasangaga bayifite mu gikondorero gutya mu mwitero ayo mayisamaho gace y'inyinyira reka twisoza ikiganiro bana muga amafaranga batayajyana ariko mbere gusoza reka nsabe DJ Gigi niba ari cyo yasaba abadukurikiye kano kanya nta kibazo umwanya n'uwawe Gigi abadukurikiye ndabasaba kunshyigikira bakankunda nanjye nditari iri kuzamuka ntago ndagera nk'aho ba Brian na Bayira bageze ariko nanjye niyo dream yanjye ego ni cyo kintu kibuze kuri Skyto ikintu kibinzi kuri Skyto muvuga atari hano ntago ndi seri kandi tugomba kubaho nk'ibisazi nyavuga ikintu uzi ko umusazi mugenzi wawe ikintu kibi muziho cyiza iki uko ndi umusazi icyiza nuko ari umusazi icyiza nuko ibintu byose akora bikora hubutse nibyo bintu ntabwo ajya atekereza ku bintu utekereza ku bintu twebwe tubaho neza ajya ubitekerezaho ibintu byose ntabwo iyo ubitekerejeho birapfa uzatekereza kurushana uzatekereza uvumbure uzakora Microsoft nkano uzakora company ya Apple se nka Steve Jobs uzatekereza iki muri iki gihe turize baragutekerereje ahubwo ikora ubusaze bwa bugutunga nuko nabiretse Kamaro no munsi wari board sinzi impamvu nimba nari board nyine kubera ko nari mfite ibintu byinshi byo gutekereza kuri kara kazigo nari ngurishije baguraza gutuma bayatwara ariko uri serious sha nta muntu utari serious watekereza ku mafaranga gutyo shabyihore ngiye ntago ndi serious gusa naba ndi serious nkaba nicaye anga turimo turakora ikiganiro kuri street gutyo yes ni Big Town TV na Ruben yasara ndi kumwe na Kibro kuri kamera reka ikiganiro tugisoze dutya na utaha man turabashimiye kabisa Gigi urakoze cyane tuzongera guhura no warabaye seriye kabisa oya ntabyo kuba seriye akazi no kuba umusazi ubona ibiganiro byacu byo kwimatatura kuzibura nshwe bya street n'ibindi abantu baduha umupeno tukawupenengeza hanyuma Instagram yanjye ni Kamaro ugashyiramo ka espace kwandika lwa uzahita ubona Instagram bagiye banyigana ni nyinshi iyi yanjye ya nyayo ifite 43 uzakomeza kuri iyo ngiyo zazindi zo munsi yawo ntago ari izanjye tuzabafata libiri kubahiga Bobo Crutch Badel abanye bano bantu baranga nabafana Kamaro Gigi nawe tugiye kure amafaranga amafaranga saa yanjye urashaka ko tugumana okay bye okay